ariko kimwe mu bintu aka karere kacu gafite kandi ku rwego rukomeye ni ikintu kitwa ubutasi, kandi ubutasi burandura kubana n'abantu bakagutata mugakorana nawe ugira igihuka uko uhangana n'ufite ubutasi bukomeye nawe ugira igihuka genda ubu umutasi mwiza. Ntabwo nibwira ko Kongo amakuru yo gukomera kw'igisirikare cy'u Rwanda yayakura kuri Lawrence Kanyuka kurenza uko yayabona yavanye mu butasi bwabo, kurenza uko yayabona yavanye ku maguriro y'intwaro. Ukeka se ko nta hantu bahurira abagurira intwaro hamwe? Izi ndege zabo za HC4 z'Inshinwa si drone baguze mu Bushinwa? Utekereza se ko u Rwanda ugiye kureba mu ntwaro rufite wasanga nta Nshinwa zirimo? Hari n'igihe ubona nk'abashinwa n'abarusiya bo batunga amakompanyi acuruza intwaro y'imbere mu bihugu, usanga rimwe nimwe ushobora no kugura utanyuze muri minisiteri y'ingabo muri kopezo zo kumvikana n'ibihugu. Ariko usanga nk'indege yazanye cyangwa se ubwato bwazanye intwaro z'u Rwanda n'urugero bushobora no kuza burimo n'izindi zihita zikomeza zijya muri Congo. Abo bantu rero ayo makuru baba yaziranyeho ku bintu bimwe na bimwe, hari ibikorwa mu ibanga rikomeye ku rwego mudashobora gupfa kubimenya. Baba yaziranye hayo y'intwaro, baba yaziranyeho mu gihe bigeze kurwana ingabo z'u Rwanda n'iza Kongo n'abantu baziranye, kuko hari n'izindi mpamvu zirutizo zagiye zibaho. None se ntabwo twigeze kubona minisitiri w'intebe w'u Rwanda ari Burundi avuga yuko byonyine kwicara mu nama ziganira kuri M23 itarimo ubwabyo bitaboneye. Icyo se cyo ntabwo ari ikintu wavuga gutyo? Perezida w'u Rwanda Paul Kagame we ntiyigeze kuvuga yuko byabaye ngombwa gutanga umusanzu wo kuganiriza M23 yabaganiriza cyangwa yabavugisha. Abantu ba M23 se bo ntibigeze bivugira ko muri ibi bihugu by'akarere baganiriye na buri muyobozi wa buri gihugu kiri hano mu karere? Ntabwo kuvugana n'umutwe w'inyeshyamba mbibonamo ikibazo. Ikibazo ahubwo umutwe muvugana iki nyuma yo kuvugana hakaba iki? Ibyo rero we abivuze gutyo ntabwo cyaba ari ikimenyetso kinini kurenza ibyo bindi byabanje. Wabitekereza gutyo nuko nibyo bya mbere yaba yarabisobanuye gutyo? Wabitekereza gutyo? Mu ntambara haba havugwa ibintu byinshi. Munyarwanda nawe mutura Rwanda uhawe ikaze muri Sana Motel. Sana Motel ni moteri iri ku rwego mpuzamahanga kubera serivisi ndetse n'ibikoresho byayo. Nuruhukira muri Sana Motel uza umeze nk'uwaraye muri White House i Washington DC. Isuku, amafunguro meza, uburyamo bwiza ndetse na serivisi nziza ni umwihariko wacu. Tugufitiye bar na restaurant byo ku rwego rwo hejuru. Wowe uri Rubavu, wowe uri mu mujyi wa Kigali wifuza kuruhukira Rubavu, wowe uri hanze y'igihugu ufite gahunda yo kuza mu Rwanda ukaba ufite gahunda yo kuruhukira Rubavu, ikaze muri Sana Motel. Wadusanga i Rubavu mu mbuga ngari hafi y'isoko ndetse no kuri Stade Umuganda hafi y'ibarizo rya mbere. Sana Motel, your comfort is our priority. Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikiye kwezi TV muri mu Rwanda mu bice bitandukanye, abadukurikiye bari mu karere, mu bihugu duturanye, cyane cyane muri Congo, mu bice bibasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda. Cyane kandi aho tugiye kwibanda uyu munsi, twatumiye Yves huye muri akaba ari umwe mu basesenguzi nabwo ngo bari kubyitwaramo neza muri iyi minsi. Ibi buraho neza? Buraho neza Teo, amakuru mushya muhire kuri twese. Mu karere turimo cyane cyane ubwo ndavuga ko u Rwanda rurimo, ariko tukareba ku ruhande rw'u Burundi n'uruhande rwa Congo, hamaze iminsi havuga ibintu mu by'ukuri by'ubushyamirane hagati y'ibihugu. Ibyo bitatu mvuze nibyo turi bwibandeho cyane, ariko bigahurira none ku ntambara isanzwe iri muri Congo. Ku bijyanye n'intambara leta ya Kongo yakomeje kuvuga ko izagaba ku Rwanda, ndetse Tshisekedi yavuze ko natsinda birimo binashyize imbere azakora namara gutsinda. Umuvugizi wa M23 mu bya politike Lawrence Kanyuka yavuze ati mu bintu mbona leta ya Kongo ikoze yaba yibeshye harimo gutera u Rwanda kuko yaba yiyahuye. Ni igihugu gitekanye kiyubatse, gutera u Rwanda no kwiyahura biriya bifashe gute? Birimo ibintu bibiri. Ntabwo njye nabibonyemo amatitira amwe avuga ngo yaburiye ubutegetsi bwa Congo ko gutera u Rwanda kwaba ari ukwiyahura. Icya mbere ubwo ntabwo ndagera kuri ibyo bintu bibiri, numva atari imvugo ihura neza. Ntabwo umuntu aburira umwanzi we. Lawrence Kanyuka ari mu gice cyangana n'ubutegetsi bwa Kinshasa. Umwanzi wawe ugize amahirwe urareka agapera ishinga, urareka agakora muvuzi muca umutwe. Numva ko rero ari nk'imvugo
idapika neza kucyo message yisobanuye icyo mbona rero ibyo yavuze bishobora gushingira ku kindi kintu kitari uko kubura ni nko kuvuga ngo shingiye ku mbaraga za nyunzi nk'umuntu wo muri Muventura uzu uburyo twe namwe twahanganye n'uburyo mutigeze mudutsinsura mbona yuko rwose mutabasha ku Rwanda mutabasha Rwanda cyakabiri bishobora gushingira ku makuru afite wenda ku bushobozi bw'u Rwanda mu buryo bw'igisirikare politique kuko ni ntambara burya ntisigana na politique ntambara ijyana n'amalobbying ijyana no gusobanura impamvu yayo ijyana no kwihagarara imbere y'ibihano bishobora kuyikurikira cyangwa kubiburizamo ibyo nabyo akaba wenda bifiteho amakuru cyangwa se bikaba ari mu buryo nyine bwo kwica mu mutwe adversaire kubabwira ati rwose ntabo basha mufite bwo kuba mwatsinda u Rwanda bishobora gutunga impamvu zitandukanye zibiri inyuma niko mbitekereza nibwo buryo nabibonye ntabwo ngeze mbibona muri angle imwe ariko nta nubwo navuga ngo ari mieux placé mu kuba umuntu wavuga ubushongore n'ubukaka bw'igisirikare cya Congo kuko barahanganye nta nubwo ari mieux placé mu kuba umuntu wavuga ubushongore n'ubukaka bw'igisirikare cy'u Rwanda nta kibamo ariko arabavuze bati arashaka kurushaho kugaragaza yuko afite ahuriye n'u Rwanda bati biratuma barushaho abakeka yuko M23 iterwa inkunga n'u Rwanda barushaho kumva ko bifite ishingiro kuko yavuze ku ruhande rw'u Rwanda wowe ubyumva ute iyo mpamvu yonyine ntabwo ihagije kuko hari n'izindi mpamvu zirutizo zagiye zibaho none se ntabwo twigeze kubona ministri w'intebe w'u Rwanda ari Burundi avuga yuko byonyine kwicara mu nama ziganira kuri M23 M23 itarimo ubwabyo bitaboneye icyo se cyo ntabwo ari ikintu wavuga gutyo perezida w'u Rwanda Paul Kagame we ntiyigeze kuvuga yuko byabaye ngombwa gutanga umusanzu wo kuganiriza M23 yabaganiriza cyangwa yabavugisha abantu ba M23 se bo ntibigeze bivugira ko muri ibi bihugu by'akarere baganiriye na buri muyobozi wa buri gihugu kiri hano mu karere ntabwo kuvugana n'umutwe w'inyeshyamba mbibonamo ikibazo ikibazo ahubwo umutwe muvugana iki nyuma yo kuvugana hakabiki ibyo rero we abivuze gutyo ntabwo cyaba ari ikimenyetso kinini kurenza ibyo bindi byabanje wabitekereza gutyo nuko nibyo bya mbere yaba yarabisobanuye gutyo wabitekereza gutyo mu ntambara haba havugwa ibintu byinshi ugiye no kureba ukavuga ngo yabibwiye BBC kihe gice ushobora no gusanga ari BBC gice kivuga ikinyarwanda ntabwo nigeze mbyitaho cyane kureba ngo yabibwiye BBC kihe gice ababitekereza gutyo ntabwo navuga ngo baba bashingiye ku busa cyabari akantu gato kaje kiyongera ku bindi kutundi duto twinshi ariko nanone sinavuga ngo ni akantu gahagije kubitekereza gutyo biriya ni ibintu biba bikeneye ibindi bimenyetso simusiga kuba yarabivuze ubona hari ikintu leta yakunga ishobora kumva ko ikavuga ati aba bantu babivuga gutya n'undi baratuzengereje mu bice bigaruriye mu ntambara duhora turwana ikaba bigenderaho kuko ikagira amakenga mu kubayatera u Rwanda ikabigiramo ubwoba ntabwo navuga ngo Kongo yashingira ku ijambo ryavuzwe na Lawrence Kanyuka buriya ibi bihugu byose biba bifite ubutasi kandi batazakubeshya muri Afrika mu karere karimo ibihugu bifite abatasi beza aka karere turimo karimo buriya mu buryo bw'igisirikare uzashakira igisirikare cyiza cyane mu bihugu by'Abarabu hariya za Misiri, Algeria biriya bihugu bifite ibisirikare byiza umanukwe urebe Afrika y'Epfo urebe Angola bafite ibisirikare byiza naka karere kacu ibihugu bifite ibisirikare byiza batazakubeshya ngo igisirikare cya Uganda Kenya u Rwanda Tanzania ni ibisirikare bibi ariko kimwe mu bintu aka karere kacu gafite kandi ku rwego rukomeye ni ikintu cyitwa ubutasi kandi ubutasi burandura kubana n'abantu bakagutata mugakorana nawe ugira igihuka uko uhangana n'ufite ubutasi bukomeye nawe ugira igihuka agenda ubu umutasi mwiza ntabwo nibwira ko Kongo amakuru yo gukomera kw'igisirikare cy'u Rwanda yayakura kuri Lawrence Kanyuka kurenza uko yayabona yavanye mu butasi bwabo kurenza uko yayabona yavanye ku maguriro y'intwaro ukeka se ko nta hantu bahurira bagurira intwaro hamwe izi ndege zabo za HC4 zishinwa si drone baguze mu Bushinwa utekereza se ko u Rwanda ugiye kureba mu ntwaro rufite wasanga nta Shinwa zirimo hari n'igihe ubona nk'abashinwa n'abarusiya bo batunga amakompanyi acuruza intwaro y'imbere mu bihugu usanga rimwe na rimwe ushobora no kugura utanyuze muri minisiteri y'ingabo muri kopezo zo kumvikana n'ibihugu usanga nk'indege yazanye cyangwa se ubwato bwazanye intwaro
z'u Rwanda n'urugero bushobora no kuza burimo n'izindi zihita zikomeza zijya muri Congo. Abo bantu rero ayo makuru baba yaziranyeho ku bintu bimwe na bimwe, hari ibikorwa mu ibanga rikomeye ku rwego mudashobora gupfa kubimenya. Baba yaziranye hayo y'intwaro, baba yaziranyeho mu gihe bigeze kurwana ingabo z'u Rwanda n'iza Congo, n'abantu baziranye ni nk'uko bavuga ngo uzarebe ku bantu batunze nk'utubari, hari umusinzi uzwi mu tubari nka 20 hose bamuzi ku rwego manager w'akakabari ni yaza mu mujyi avuga tuyu turabizi birangira gute. Eh, ahubwo ku rwego na manager w'akakabari ahindura yazahindura muri akakabari akajya gasanga naho ni umukiriya we w'imena n'ahandi yari umukiriya we w'imena. Ingabo z'u Rwanda ni za Kongo zombi zaberaniye abakiriya igihe kinini, n'abantu baziranye kuko bararwanye rimwe kabiri, n'abantu bagize ama operation bahuriyeho, n'abantu apari ugushwana bandafite n'igihe bagiye bafatanya, hari igihe bahuye barwana bashwana, hari igihe bahuriye muri operasiyo z'ubufatanye no gushwana. Navuga ngo kwari gushwana kw'abakoranye n'ubundi. Yego, abo bantu baba bafite amakuru menshi baziranyeho. Rero aha source nziza y'amakuru kuri Tshisekedi yamubwira ngo abo bantu ushaka gusekura nk'uko bivuga byashoboka ko byaba ari inzozi warota ukahita unoga mu maso ibitotsi bikagabanyuka, zaba igisirikare ke, zaba FDLR, sibyo? Yabo bamubira babu butasi baba izishuti zezo muri SADC. Kuri nzi ko wambwira ngo suruse nziza z'ubushongore n'ubukaka bw'ingabo z'u Rwanda yazibonera muri M23, cyokoza ahantu byabera koko u Rwanda rubaye rufashe M23 the way bivugwa. Ikaba yarabacanye umuriro drone zigahanuka, wenda rimwe na rimwe buriya ku rugamba y'abantu barwana intwaro tubari nyimba barashe nk'isasi gitoryi kikagwa. Iyo haciye igitoryi cyagwa yari kimbonde yahaduye ntabwo gisiga, uragitwara mukajya kugikoreraho experiment ngo murebe kikomoka hese y'imbundi imeze ite, mukareba nimba namwe ibyo mubitunga. Niba muri nko kurwanira muri Central Africa ari umutwe w'inyeshyamba, bakaba ari kurwana abafaransa ari campagne France out France out, ukabona ibitoryi by'imbunda biri kugwa n'iby'imbunda zakozwe n'u Burusiya, buryo ushatse tutangira gushaka amakuru yo kumenya nimba aba bantu bashyigikiwe n'u Burusiya atari ukugura intwaro z'u Burusiya gusa. Ibyo nibyo mpamvu nakubwiraga ni ku rugamba intwaro muzitaho cyane. Ibyo wenda u Rwanda koko rubaye rufasha M23, erizo makuru u Rwanda rubihakana ruvuga ko rutayifasha nta n'impamvu rufite yatuma ruyifasha. Kongo ikaba yaragiye ibona intwaro zavuye mu Rwanda, ikabona abasirikare bahavuye, ikabona bafite ibitendo bikaze, ayo nayo yaba makuru yatuma batinya, ariko kurenza uko byavugwa na Lawrence Kanyuka kuri mikoro. Ubufatanye bwa leta ya Kinshasa n'iya Bujumbura kandi bose bakagaragaza ko ubufatanye bwabo buvira hindi mu Rwanda, buvuze iki ukurikije n'igihe perezida w'u Burundi yabivugiye akabivuga mu gihe leta ya Kongo yari imaze igihe ishinjwa kwifatanya n'u Burundi, gufatanya n'u Burundi mugafatanya na FDLR cyanze bikunze na leta yo kuri kurema uri kwirema nk'umwanzi w'u Rwanda. Hari ikintu mbonamo, usanzwe gufatanya kw'ibihugu ni ibintu bisanzwe bineme n'amategeko mpuzamahanga. Nta kibazo kiri mu gufatanya kw'ibihugu, yego, ahubwo mufatanyije mu gukora ibiki, sibyo? Mbere yo kwita kubwo bufatanye tubanze turebe ikintu ngo byaba uko gufatanya kwa Kinshasa no gufatanya kwande nande bagiye kurwanya nde, ese uwo ndasobanurwa ate? Kongo isobanura M23 nk'umutwe w'abanyarwanda. Actually n'u Rwanda rwateye Kongo under umbrella ya M23, nuko Kongo isobanura ikibazo n'intambara irwanamo na M23. Nubwo muri uko kurwanya M23 Kongo ikifashisha FDLR, umutwe ugizwe n'abasize bagize uruhare muri genocide yakorewe Abatutsi. Aho rero muri bwa bufatanye hakazaho ikindi gihugu n'abari gisanzwe gifite uburenganzira bwo kuba cyafatanya n'ikindi gihugu, bakaza gufatanya mu kurwana muri ya koze. Mu gihe Kongo ivuga iti intambara igomba kurenga aha ikagera ku butaka bw'ikindi gihugu ari cy'u Rwanda, nawe ukazamo kuba wajemo aho ntibirandaga n'ikibazo gikomeye, bikagira igihe none nawe uhita ugiye washinjwaga ibyo gufatanya na gufatanya na FDLR na FRDC mu mugambi mubisha ku Rwanda. Mu gihe ibyo bikivugwa utu Rwanda natwe rufasha abatwanga, rufasha Redi Tabari iherutse kutugabaho ibitero, bihita bisobanura ikintu kinini rero, by'umwihariko ku gihugu nk'u Rwanda n'u Burundi babanye nabi mu minsi ishize ndetse mbyite cyane, bari mu bihe byo kugarura umubano cyangwa se kuwuzura, bikahita bigera aho
bihita byerekana ko ibintu byasubira udubi ibintu bitakiri neza uko abantu batekerezaga ibintu atari ko bikimeze ibintu ubwo bikaba bibaye ibibazo rero kakaba karabaye ariko mfite icyizere ko u Rwanda n'u Burundi umubano utazongera kwangirika cyane nk'uko byagenze 2015 muri kijo uburyo mushingira kuri reaction y'ishyaka riri ku butegetsi mu Burundi nkashingira n'uburyo u Rwanda rutigeze reactinga mu buryo buremereye ibyo binyereka ko uburyo umuriro bawimye sense binyereka ko bishobora kutazagera kure ni hakomeza kubaho ubushake nibya Kongo byo biri very unpredictable kuko ubona ko nyuma yo kuvuka kwa AFC umukino wahise uhindura umuvuduko byanashoboka ko umusifuzi ashobora kuba yarahindutse hagati mu mukino byo biri very unpredictable ariko nabyo ntabwo mbona intambara ihuza u Rwanda na Kongo ejo mu gitondo keretse hagize ibindi bintu bihinduka kuba Tshisekedi yarabivuze byarukwivugira ntabwo kwari kwivugira Tshisekedi yari ku gitutu gikomeye yari ku gitutu gikomeye buriya bajya bavuga ngo umuntu wese uvugiye mu mujinya mu perezida umwe wo muri Amerika ntuko abivuze umuntu wese uvuganye umujinya asoreza mu kwicuza guherekejwe n'ikimwaro Tshisekedi yari mu bihe bidasanzwe yari mu munsi usoza kampanye zo kwiyamamaza no kuvuga umunsi wa nyuma ubanziriza amatora uwo munsi uhurirana n'umunsi umwe nyuma y'ishingwa rya AFC iyo AFC ije n'umuntu washyize Tshisekedi ku butegetsi se kuki mudashaka kumva ko Colonel Nanga ari mu bashyize Tshisekedi ku butegetsi ubaza abantu batanu cyangwa icumi bashyize Tshisekedi ku butegetsi kuko none Colonel Nanga iyo ashaka akavuga ati nimushaka mu mpitane akabyuka akahita atangaza ati Bwana Martin Fayulu yatsinze amatora n'amajwi 76% n'urugero ndakubwiza ukuri ko Imana ko ibyo bintu kujya kubivuguruza byari gutwara icyunzwe n'icyuya cyinshi yego ariko de facto yo kuba yaremeye ati n'uburozi reka turoga abanyekongo tubabwire yuko Tshisekedi yatsinzwe ku mpamvu zirimo inyungu ze kuko nibambwira ngo yabikoze nta nyungu ze afitemo akabikora uwo muntu ari mu bashyizeho Tshisekedi ari mu bantu bazi Tshisekedi neza ari mu bantu bazi bosi wa Tshisekedi undi barakubwira ngo if you want to be strong not yourself know your boss and know who is your boss's boss wowe umenye shobuja unamenye shobuja wa shobuja Colonel Nanga ni umwe mu bantu bizi uzi uwahoze ari shebuja akaba azi na shebuja wa shebuja kuko shebuja wa shebuja niwe wafashije Colonel Nanga mu gushyiraho shebuja none uyu munsi yashwanye na shebuja wabwirwa n'iki se ko atabiziranyeho na shebuja wa shebuja sinzi muri kumva icyo kintu mu yandi magambo M23 tuzi ishobora kuzaza Kongo nyuma yo kwifatanya na M23 yarabyibushye buriya yabaye nk'inzoka yiyuburuye ariko ikiyuburura wenda yari insana ikahita izana irindi bara igahinduka incarwatsi ku rwego wari uyizi ari insana ibona ari incarwatsi icyabaye Colonel Nanga bijyanye n'izo ngufu zashoboraga gutigisa Tshisekedi kuko Tshisekedi azi Nanga azi uburemere bwe diplomatikali azi aho yagera ko manga n'abakingura azi icyo ari cyo noneho yakuruye M23 n'indi mitwe icyenda uzi ikintu buriya Nanga yari akoreye M23 uzi ukuntu yarabafashije Nanga yarahinduye M23 yafatwaga nk'iy'abantu bo muri Kivu y'Amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bavuga ikinyarwanda bitwa abanyarwanda ba rwandofone bagira iki Nanga yarabambuye urwo ruha bambitse urundi Nanga ntabwo ari uwahariye n'abandi yazanye nabo si abahariye ndikumva harimo imitwe myinshi itari iy'abantu bahariye ibyo rero byahitaga bibagira noneho abantu b'abanyekongo bose muri iyo frustration rero Tshisekedi wari usanzwe mu kwemeza abanyekongo ko ashoboye agomba kubabwira ko azakubita u Rwanda kuko u Rwanda ni nightmare yabo mu myaka hafi 26 yagombaga rero icyo kintu none kwita gikomereza akababwira ati sha noneho kuko ibibazo n'undi bya Kongo byitirira u Rwanda byose ko byakabaye babantu nzana barasa kandi ubushobozi ndabufite ku munsi wa nyuma w'amatora si uri kumva nyuma yo kukubwira kacikaci ejo banagutora bukumye ibyo byaramufashije ariko ntabwo nibwira ko yari yatekereje ingaruka bizagira hari abandi rero bazitekereje batari we aribo perezida Paul Kagame ejo ndi yakomozagaho bamubwiraga bati nyamara ntabwo aribyo yakomozagaho nyamuneka ntabwo aribyo yavugaga hari abandi bazi ingaruka z'iryo jambo kandi abo ngabo utibwira ngo baje gukomakoma babwira perezida w'u Rwanda Paul Kagame bati nyakubahwa perezida ibyo bintu ntabwo ari iby'uyu muperezida w'uburambe butangana n'ubwami yashakaga kuvuga rwose ntimubyumve nabi
na utibwira ngo babibwiye perezida w'u Rwanda Paul Kagame gusa na Tshisekedi baramwegera bakamubwira ati nyamuneka hari uri gukora uri ko nari umugara w'intare cyangwa uri ko nari ibindi bintu bisanzwe uri gukirigita hari giye nawe bamwegera bakamubwiye n'icyo keka ko kuba Anthony Blinken yarahamagaye perezida w'u Rwanda Paul Kagame once twice amubwira ati nyamuneka rwose ibintu turi kubona hafi y'imipaka ni bimenyetso byuko ejo habaho kuramukanya hakoreshejwe umuriro murabe muretse akanabikora kwa Tshisekedi hagashira iminsi Avril Haines ukuri ubutasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika akamanuka akaci Kigali akagikinshaza ukeka ko nta kintu baba bari kubona icyo kintu rero niyo bagiye gukomakoma ntabwo baza ngo babwire umuntu umwe gusa ngo turi kubona bagukoze mu jisho kandi ubutaruto kinira ugaruka ushobora kururuma ntabwo ariyo babwira gusa nge babwira undi bati nyamuneka uriya rutoki ukomeza gutunga ushobora kurutunga umuntu iminsi yo kurutunga ikaba mbarwa ubutaha bakaruca uramenye hari n'igihe ushobora kurenga wagafatwa izindi mezi rega yego urefye ku Rwanda rw'Uburundi rero ubona ubushyamirane busanzwe buri hagati y'u Rwanda na Congo ndetse n'ubufatanye buri hagati ya Congo n'Uburundi yaba rero byatumye perezida w'Uburundi yongera kwikoma mu Rwanda havugwa byinshi havugwa ko muri COP ya perezida wa Burundi na Tshisekedi bashobora kuba harimo na COP y'imibare reka nkoreshe terime natiye ku bandi banyamakuru njya nkurikira ngo y'ibibara ibibarika ubwo bashobora kuba harimo ibiceri ariko nanone ntabwo navuga ngo uwo mubano buriya bavuga yuko you become what you surround yourself cyangwa usa naho utinda cyane aho utinda murasa yego nimba ari inshuti biranashoboka ko hari uburyo baganira ku bibazo igihugu kimwe gifite n'ibindi n'ibibazo ikindi gihugu gifite bakahita basanga bya bibazo batangiye kubyumva mu buryo busa kubera ubwo bushuti niko bigenda tewo ubu nge nawe tubaye inshuti umwaka hari utugeso twawe wabo maze kunyanduza n'utwo nange nabo maze kukwanduza hari amasomo nabo maze kukwigiraho hari wabo maze kunyigiraho nuko bigenda nimba ubwo bushuti bushobora kugira ibintu batangira kubona kimwe none mu bihugu byombi bisanzwe bifitanye amaritije cyangwa bifite buri kimwe gifite ibibazo ku Rwanda cyangwa bafitanye ibibazo n'ikindi gifite ibibazo ku Rwanda cyangwa bafitanye ibibazo none abo bantu bakubaka ubushuti ni ibintu byoroshye kandi cyane ko bashobora kugira uburyo noneho niba bya bintu banabibonaga nabibarushaho no kubibona nabi none bagahuza amaboko muri uko guhuza amaboko rero niho hashobora kuva penaliti buriya umuntu wese uzabirebe mu myaka yose ishize umuntu wese wagerageje kuvuganira FDL kuyivuga neza kuyisabira ibiganiro n'u Rwanda kuyitagatifuza uwo wese u Rwanda ntirwigeze rumureba neza nta na rimwe kandi uzanabirota ruzamureba neza bijyanye n'amateka ifitanye n'u Rwanda sibyo none abo bombi ibyo bihugu basangiye ikintu cyo kwegera nabo erega utavuga ngo FDL iri gukorana na FARDC Uburundi nabwo bwashinjwaga gukorana na FDL nyuma ya 2015 kugeza no muri presidence mu bagarde corps ba perezida wagiye nkuru nziza ntabwo wambwira ngo aba FDL bagiye gukorana na perezida w'igihugu umujenerali generali major uri mu ngabo z'igihugu umukadire mu ishyaka riri ku butegetsi atabizi none uwo muntu nyuma abaye perezida kandi narratives ibyavugwaga muri cya gihe byashinjwaga u Rwanda arabyemera ijana ku ijana uko byabaye uko byavuzwe n'ubutegetsi bwa nkuru nziza ntacyo neva hindura uburyo ubutegetsi bwa nkuru nziza bwabonaga u Rwanda icyahindutse ni kimwe hari hatangiye inzira yo kongera kubana hafungurwa imipaka mu gufungurwa kw'imipaka batangira guhererekanya abantu u Rwanda rubahereza abasirikare nabo bashobora kuba ari abaredi tabara bari binjiye ku butaka bw'u Rwanda rubahereza abandi bantu bashinjwa kunyereza amafaranga habaho ama joint teams yo guhura ngo basesinge ibibazo bihari bagahura ku mipaka bakaganira arimo abanyapolitike nabo mu nzego z'umutekano n'inzego z'ubutasi kugeza aho minisitiri w'intere w'u Rwanda asiga u Rwanda ku munsi wo kwibohora ku Rwanda akajya kwizihiza ukwibohora ku Burundi nikikwereka ngo hari intambwe zari zagerageje guterwa ariko ibintu byari bitarera ngo de mu gihe bitarera ngo de hajemo ikintu nge natangiye kubona umunsi nabonaga senateri Evode
Metre Gasominari bari kuri RBA bamena umuceri biteza asaga ariko abantu bashyiramo amazi birahora. Nibwo natangiye kubona ko hari ibintu bitaragenda neza mu mubano w'ibihugu byombi, birakomeje none haza n'ikibazo cy'imikeke n'indagara. Mita mvuga ni noneho bya bintu koko twari tukigendera ku mbago uyu mukinnyi twabaze ko umukinnyi agaruka mu kibuga ariko kiri ku mvune. Ubona ibyo gufunga umupaka byavuzwe byakomejwe na perezida w'u Burundi aravuga ati Abarundi twafunguye umupaka, abanyarwanda bashimishwa nuko bongeye kubona indagara. Ibintu nabonye byatezweho n'abanyarwanda kuri Twitter nuko abanyarwanda ntibamenyereye gucyurirwa ibiryo. Hanyuma ishyaka rimwe mu Burundi naryo rirasaba riti rwose nta bindi mufunga umupaka. Ubona ari ibintu bishoboka vuba? Ese bibaye byakurura uwuhe mwuka? Biramutse bishobotse ni bya bindi njya mvuga ngo rimwe na rimwe Afurika iyoborwa mu buryo butera igisebo abanyafurika. Ntabwo tukigeze mu bihe byo gufunga umupaka mu gihe ibihugu bitari kurwana bitari mu ntambara y'amasasu. Iyo ufunze umupaka bigenda gute? Uba ufunze urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu. Iyo ufunze urujya n'uruza rw'abantu n'ibintu, ingaruka za mbere zigera ku bukungu bwawe. Wagabanyije imports, unagabanya exports at the same time. Sibyo? Ariko bitari nibyo, wafexe ubuzima buri sosiyali bw'abaturage ku bihugu byombi. By'umwihariko ku Burundi n'u Rwanda twararongoranye, Abarundi barongoye Abanyarwanda, Abanyarwanda barongoye Abarundi kazi. Tutanitaye ku mateka tugira bamwe, ibyo ubwabyo bikwereka ko dukeneye izo vaivye ku bihugu byombi. Uko gufunga rero biragenda bikafekta ubuzima bw'igihugu ijana ku ijana. Nyamara ejo n'undi tukisanga solution nta yindi ni ugufungura. Sibyo? Njye bavuga ngo dukwiriye gutangira kwigira kuri ibi bihugu biteye imbere. Amerika n'inshuti na Mexique. Oya. Abanyamexique ntibajye muri Amerika se? Cyane. N'abakariteri maze baca munsi bakinjiramo n'ibiyobyabwenge byabo bakabizana. Kandi ikibazo cy'abakariteri kizonza Amerika. Ariko Trump araproposa kubaka urukuta bakamubwira ati ntibishoboka, ntabwo turi mu isi yo kubaka ibikuta, turi mu isi yo kubaka ibiraro. Ikirere igeze yubaka uyo kuko iri mu ntambara n'Uburusiya gufunga umupaka n'abyuma. Igeze yubaka inkuta zitandukanye n'Uburusiya. Ubudage ko bwari bwaritandukanyije, dufite ubudage bwo mu burengerazuba n'ubwo mu burasirazuba. Ntabwo urwo rukuta barusenye, ubu ntabwo igihugu ari kimwe. Uyu munsi tuba ari ibihugu bihanganye bingana gute ariko bidafunga imipaka. Ntabwo gufunga imipaka atari ibihe by'intambara ari ibintu biboneye, sibyo? Kuba ari igitero cyabaho ukavuga ngo uyu muntu yaba batera inkunga banateye, ubibona neza ko bavuye muri Congo, ariko ukavuga uti imyitozo babaye yahereye mu Rwanda, burya aba ari ibintu ushobora kurwana nabyo bijyanye n'ingaruka byagize, ariko udafunze imipaka kuko fend of birangira abantu bahombye kandi ingaruka ntabwo zishira. Ingaruka rwose zirakomeza. Nta nubwo wavuga ngo ufunguye imipaka buri gihe ugire ngo wafunguye n'imitima. Hari iyo ufunze imipaka ubufunze n'imitima y'abantu bamwe. Navuga ngo ni icyemezo bitari n'u Burundi gusa, n'ibindi bihugu bikwiriye kwitondera. Erega mu minsi mike tuvuyemo n'uwacu na Uganda wari ufunze, sibyo? N'ejo wajya kumva n'abandi bafunze. Abantu bakwiriye kurenga ibyo bintu, ahubwo bakajya bareba ngo mu gihe tutumvikana bigende gute. Kandi uburyo bwizerega igisirikare mu nshingano za mbere z'igisirikare burya no kurinda imbibi z'igihugu. Ibigo nibishyira ingufu mu gihe babona diplomatically and politically kubaka bikiri kubana bikiri kugorana, hakiri ibibazo byinshi. Bubaka ibisirikare bidanangiye bidoze ku rwego nta muntu watinyuka no kuharenga yinjira aho ngaho. Maze ibyo nibiba, igihugu muturanye niyo kitagukunda kizajya kigutinya kurenza gufunga imipaka. Intambara iramutse ibaye hagati y'igihugu kimwe n'u Rwanda muri ibi ngibi, ubu ni ubufatanye bw'ibihugu hagati ya Congo n'u Burundi, ari ibintu byakomeza cyangwa ni ubufatanye bw'inyungu zabo bw'igihe gitoya? Bishobora kutaba mu buryo bweruye ngo bavuge ngo Burundi buri gufatanya na Congo ku Rwanda n'u Rwanda, ubwo bituma u Rwanda rurwana kuri fronts ebyiri zitandukanye, imwe y'i Burundi n'indi yo muri Congo.
niyo byaba bishobora kuba byaba nko kutubona intambara yo muri Ukraine nta gihugu cyo muri Otani kirura ku mugaragaro kivuga yuko kiri gufasha Ukraine ku rugamba Burundi bukaba bwagenda bukabikorera muri Congo bugafasha Congo ariko niyo ntambara ya Congo n'u Rwanda sinyibonejeje mu gitondo ntabwo nyibona vuba mukusoza ikiganiro nkuko cy'u Rwanda nk'igihugu gifite ubuyobozi bwiganjemo abasirikare ndavuga kuri hera kuri perezida wacyo umugaba w'ikirengabigabo ariko unafite background ikomeye cyane mu gisirikare y'ubutasi n'igisirikare n'abandi bayobozi bakomeye mu gihugu bagiye bagira background y'igisirikare barari benshi ariko n'icyo gihugu ubona muri iyi myaka cyitwararitse cyane mu bijyanye n'ubushotoranyi Congo yagiye igaragaza ku Rwanda hamwe bona bakuru rwose u Rwanda hari uwakoresheje tereme ngo rwimanye intambara mu buryo bwose bushoboka ari ukubera iki actually buriya iyo ibintu bizi umuntu z'igisirikare abazi n'intambara ibyo ari byo bishobora no gutuma yirinda kuko azi iby'intambara abahanga mu by'intambara zakubwira ko umenye uko itangira ariko ntumenye uko irangira kandi ku buryo bwiza bwo gutsinda intambara ari ukutayirwana ayo ma terime ndi gukoresha n'ayo ma principe abasirikare barayazi kundusha ariko hakaba ikintu buriya uzarebe igitabo cya Professeur Rutayisire uvuga ngo The History of Rwanda from the Beginning to the End of 20th Century iyo a describing imvano y'ibibazo byo muri aka karere n'u Rwanda na Congo yerekana ko bihera mu gukata imipaka abantu bavuga ikinyarwanda bafite amaraso y'u Rwanda bagasigwa muri Congo ku butaka bwabo ariko butakitwa ubw'u Rwanda aho hantu rero abantu bagiye kuzana bino bibazo bituma ari bitanakemuka bagiye kubizana muri icyo gice cyasaga nkaho abanyepolitike uko basimburana muri Congo birengagiza icyo gice cy'abaturage babaye ba Congo ku gahato ariko nanone bimu Rwanda ku gahato ugasanga Congo ntishaka kumva ko ari abaturage bayo nyamara ubutaka bariho irashaka kumva ko ari ubwayo sibyo abaturage nabo barashaka kwitwa abanyekongo ariko noneho bamwe mu bategetsi ntibabyumve bakabishyira mu nyandiko ko bemewe ari abanyekongo ariko ejo bakitwa abanyarwanda nyuma yuko ibibazo byinshi bibaye konsantire muri ako gace kari vulnerable kurenza ibindi bihugu hiyongereyemo FDL hiyongeramo intambara z'u Rwanda zijye gukurikira FDL sibyo hiyongeraho n'indi mitwe yo mu karere ya profise ibyo byuho hahinduka isibaniro ry'imitwe irenga ijana aho hantu u Rwanda rumaze kuhajya kenshi nta nubwo ngiye rwose naku mu mboni zanjye ntabwo mbona ingabo z'u Rwanda zajya muri Congo byararangiye nta kindi gihe zizajyayo uri kumva kuba rero u Rwanda uyu munsi rubigendamo gake wakoresheje ibisobanuro byiza ngo ni igihugu kiyobowe n'abasirikare n'abantu bumva iby'igisirikare bafite background za gisirikare bazi ibintu ari ibiki bishobora no kwirinda ingaruka zishobora gukurikirana n'ibyo bintu intambara ni calculations small calculations uyu muntu uri kunyagresa ni muterejo ese ari wenyine niwe ushaka uyu muntu w'ibiro 10 n'urugero ndabibona mu biro byawe ufite hafi nk'ijana umwana w'ibiro 35 w'imyaka 17 inyuma habona ikigabo cy'ibiro 200 wabona ari umwana ugukubise cyangwa n'icya kigabo kigushaka ariko nanone nibyo nkubwira nti Congo hari abayibiyoni bunini mubare w'abasirikare mubare w'abaturage bakarebwana mu muri taye ariko wajya mu mateka mu bitendo mu kubungabunga amahoro hirya no hino kavuga ati u Rwanda n'igihugu hari igihe rero Congo ishobora kuba atari yonyine ibyo ntabwo mbizi u Rwanda akaba ari mu busesenguzi bwarwo rukaba rubona atari Congo atari rwagresa sibyo rukaba rubona ari abandi batari Congo ahubwo banyuze muri Congo rukabima icyo cyuho hari n'igihe rusanga uko kurwana na Congo nta nyungu iza kuza mu buryo buri direct bakabona inyungu wenda yava ko uwo mujinya Tshisekedi washirano n'abantu bakaganira batarwanye uzi uko intambara ihenda ejo ntiwabonye iriya drone abo muri M23 bigambye ko bahanuye ya Congo uza amafaranga igura arenga miliyoni y'amadolari hafi miliyari imwe na miliyoni 250 z'amafaranga y'u Rwanda ibaza ugiye mu ntambara bakaguhanurira izo drone 50 cyangwa ijana uri kumva ingengo y'imari y'igihugu ibitikiye kandi ushobora kugenda bakazihanura wenda intambara bikazanarangira uyitsinze ariko ukayitsinda witakarijemo miliyari 500 cyangwa triliyoni imwe intambara ishingira ku mibare kuba u Rwanda rutajya mu ntambara buriya hari imibare babona bakiri gushyiramo ikimenyetso bakabona birutwa
igihe bazasanga kujya mu ntambara bashyiramo ikimenyetso bakabona biruta bazayijyamo igihe bazasanga ariyo mahitamo yanyuma ari igihe ujya mu ntambara ari cyo bita last resort uvuga uti nta kundi kama mbaye ni mbaya ntajya mu ntambara ndapfa nijyamo nshobora gupfa cyangwa nkakira icyo gihe uhitamo kujya mu ntambara kuba we batayijyamo kandi haba habaye izo aggression niyo mibare baba bari ibintu byinshi birenze ibyo nkubwiye bo babibara gisirikare nge ndi kwiterera imetero nk'umusivile witemberera mu gusoza ikiganiro amaherezo y'ibi bintu nayahe ndavuga uyu mubano ni ibintu bizaba bikarangira ese ko bavuga bati iby'u Rwanda n'u Burundi iby'u Rwanda na Congo ni imwe bita mu gifaransa syndrome de pays frère bati ni ibintu bizajya bikimuka ejo bundi byongere bibyuke wowe mukorera amaherezo y'ibi bintu mu myaka izaza hari conflict twavutse zihari na n'ubu zigihari nazo tutaramenya uko zizarangira nibwira ko ngena turi kuganira twavutse ikibazo cya Israel na Palestine gihari n'uyu munsi barimo badacana naho umuriro iby'u Rwanda na Congo kugira ngo birangire vuba byashingira ku ihinduka ry'ubutegetsi dushobora kugira utyo tukoneje muri Congo hajeho umutegetsi wumva icyo kibazo agatangira gutegura inzira zigikemura mu buryo burambye ariko simbo n'ikibazo cya Congo by'umwihariko kuko nge nibonamo ibice bibiri nibonamo ikibazo cy'abanyekongo ubwabo sibyo nkabonamo n'irindi ishami rya gukiraho rya FDL riri hariya kandi ibyo byose bigahura n'u Rwanda nka FDL iba mu Rwanda iva mu Rwanda n'undi mutwe w'abanyekongo ushyirwa ku Rwanda iyo mirongo ibiri rero mujya muri Congo n'undi uvayo ihita ihuza u Rwanda n'ibyo bibazo icyarimwe bizasaba rero ihinduka ry'ubutegetsi muri Congo rishobora kuzana ibisubizo ibi bibiri igisubizo gishyira iherezo kuri FDL kandi nayo ntabona Congo niyo byaba mu gushaka kuba umutegetsi byaba mu bubasha bwe wenyine kuko mbona FDL iri nk'ikintu kibitse ahantu kure gifite abandi bantu bavuga bati iki kintu tuzagikoresha mu nyungu zacu cyangwa tuzajya tugikoresha muri ubu buryo kandi abo bantu bashobora kuba bafite ingufu kurenza ubutegetsi bwa Congo nkabona rero ikindi uwo mutegetsi yaba afite uretse umugambi mwiza wo kurandura FDL gishobora kuba uburyo bwo kuvuga ngo uretse kurekonesa aba bantu bavuga ikinyarwanda bo muri Congo uri kumva aba bantu tugiye no kubarinda ku rwego batumva bari menace ko kuvuga ngo wemeye ko ari abaturage ba Congo ariko buri gihe bo bakumva bari menace undi kimwe mu bintu bya mbere bigonga ubutegetsi bwa Congo navuga ngo ni PR bukorera M23 n'indi mitwe gufata umuturage wawe wowe uri igisirikare kirinze igihugu uri umutegetsi uyoboye igihugu umuturage wawe akumva ari safe akumva ari protected igihe ari ahantu ari hafashwe n'inyeshyamba n'ukuri ko Imana buryo uba watsinzwe umuturage yakaba yumva ari safe yakaba yumva ibye bimeze neza igihe ahantu ari hari ingabo z'igihugu sinzi niba ujya wari bwa ni nk'umunyarwanda ari kugenda yabona umusirikare niyo haba saa cyenda z'igicuku ukabona nibwo yumva umutekano we wanze cyangwa ahubwo ahita yumva aribwo biri fresh ahita amwegera urumva abasirikare nibyo navugaga igiye kureba muri mu miterere mu mateka yabo babwira ko abasirikare ba Congo nk'iyo barwana na M23 iyo bikomeye birukanka ndetse n'imbunda ya M23 ifite ikavuga iti barazita bakiruka tukazireka oya hari igihe niyo bageze ku muturage usanzwe ibyo afite babimwambura bigatuma umuturage nimba mu venture yafashe ahantu ikitwara neza ibyumweru bibiri ugaca ufite indobo y'ibiraha ntibayikwake ugaca ufite ibitenge byawe bitanu ntibabikwake ukaita umva ku bwawe uri safe urinzwe na M23 icyo gihe uba watsinzwe ku ngabo o kontire uzacunga nk'ingabo z'u Rwanda ngiye nyiri umwana ruko ni umuntu akiri mutabagira amashagaga ndibuka ari igihe kimwe hano ku murindi wa Kanombe nigeze kuba nibereye mu kabari nka saa saba z'ijoro rwose mvuye iyo mfite icupa ryanjye mu ntoki mbageze bari kuri patrol hano hagarara imodoka ku murindi ndabasuhuza numvaga nyine yari ya confidence yo mu bwana yo kuvuga ngo ariko ibintu binameze neza tu ndabwira nti se hari ikibazo nicariye nk'inywera agacupa kanjye bati se kuki utakanywereye ahantu uri kukanywera numvaga bari kunsakuriza none se wakomeje ugataka kanywera mu rugo ndumva ko ari bushiremo nkajya gufata kandi barasetse barambwira ngo nta kibazo icarukanywe nyuma mu gitondo nibwo nasetse ndavuga ibi bintu natinyutse ubundi ndabikora ni senariyo nibuka muri za 2015 gutyo ariko uzi icyo bisobanuye abo bantu bashobora kureka umuntu umeze gutyo muri make sinavuga ngo nari mbiyenjejeho urumva mu kazi kabo
baba bari kwikururira igikundiro ku baturage gituma noneho n'igihe naba ndi menace icyo gihe nta kibazo nari mfite mu murengwe nari nifitiye bijyanye n'uko ibintu bimeze nshobora kuza mugana nkamwizera nkamubwira nti bimeze gutya nkamuhungiraho biragoye uyu munsi ko warimo umutwe w'ingabo hano mu Rwanda ukavuga ngo umuntu agiye kwizera kurenza uko yizeye ingabo biragoye icyo rero uwo muntu waza muri Congo afite iyo solution si muri ibyo bintu bibiri akabwira abantu bari hariya ati iyi mitwe yose bamenasa tugiye kuyirandura duhereye kuri FDLR yemwe bantu bo muri M23 abantu bo batwirwaneho n'abandi M23 ivuga kirwanira FDLR rero bangamiye muri za kampanye yego irataha ukabigerageza ukanabikora nabo bapare bayo bari hirya mukanavugana muti wenda nimba ari n'amabuye yabafashaga gucukura tuzayabaha ku neza warangiza ukababwira uti FDLR igiye kujya ibarinda mwese kuko ikanabikora usiko ejo M23 yabo iri kirwanira yego impamvu irwanira zirushaho kugaragaza uko leta ya Congo inavuga ngo izana defense mu kubarwanya M23 yagize ku Rwanda sikavuga ko ije kurwanira ndi umuturage ari safe nta kibazo afite yaba uri kinirwanira cyaba cyanakemutse icyo ngicyo nabyo ndi bavuga ngo Rwanda ruraza Rwanda ko bwa ngo ntiruhari ariko kuri gwa Rwanda rubahoza ijisho nta nubwo nibwira ko ijisho ry'u Rwanda rizareka kureba muri Congo azirongazi FDLR ikiriho none ubu hakamyongeraho na Tshisekedi uvuga ati tuzabarasa icyo gihe ububwira ijisho ry'u Rwanda ngo wihumbya ibiraha birakureba icyo gihe n'ijisho ry'u Rwanda waba uri kuri minuti businziriyeho gato ntabyo gukanurira biri hano reka dusoze ikiganiro n'abandi badukurikiye baraza kuduha ibitekerezo harimo n'abari hakurya muri Congo bumva ikinyarwanda nyamona ibitekerezo baduha nabo baratubwira uko babyumva aho bunganira iveguye mu buryo cyangwa se naho bamucalenjinga byose biremewe twebera ubwo bwisanzure mu gutanga ibitekerezo tudatukana ariko itukanye nabo ntabwo tukurenganya kuko buryo satanga icyo afite buriya gutukana abahanga mu by'imitekerereze mu gifaransa babyita manque d'idée iyo uzi igitekerezo buriya umuntu utukana iyo ubwiye umuntu ikintu aho yagucalenjiza kwereka ko utavuze ukuri ahagutuka ngo wabuze igitekerezo niko bigenda njya nibuka kera nkiri muto hari umuntu umwe wari uri kutubwira umuti mwiza wo kutajya turwana uvuga ati buryo umuntu akura akaje ukamutera igipfunsi cyangwa ukamutera umugeri ni ikimenyetso cy'uko ingufu z'ubwonko ziba zishize ukaba usigaranyiza umubiri gusa tubwire nimba wifuza kujya ugaragara mu ndorerwamo y'umuntu ufite ingufu z'umubiri gusa iz'ubwonko ntazo ujya urwana so ngaye nguko wakoze cyane Yves nkuye mu rugiye wakoze wowe wadukurikiye wakoze nawe uza kuduha igitekerezo cyubaka gituma n'ibiganiro byacu by'ubutaha bizaba bifite ishingiro n'injyana ibyo byiza kuri mwese kabyinzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira Bob France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu Bufaransa bakahubakira amateka zahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kira Bob France zibakorera byose kugeza mubonye vize ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kira Bob France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kira Bob France ton plus beau cadeau Mugihe benshi mu batunze imodoka bakomeje kuzazwa n'izamuka rya essence na mazutu twabaza ni igisubizo kirambye kizatuma muryoherwa n'ubuzima twabazanye imodoka z'igitonore za hybrid zikoresha imbaraga z'umuriro wa battery icagingwa n'imodoka ubwayo igakoresha essence nyeya cyane iyifasha gucaginga iyo battery akarusho n'uko izi modoka ni nshya kandi zikaba zihendutse kuko leta y'u Rwanda yiyemeje kuba dabagiza no kubafasha gusirimuka maze zikuriraho imisoro ku bindi bisobanuro watwandikira cyangwa ukaduhamagara kuri telefone ubona kuri ekara yawe Nibyo koko wabo warabaswe no kwikinisha habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose ku bagore n'abakobwa bagira imihango iva ntikame cyangwa se abayibuze burundu igisubizo cyabonetse muganga gakondo agukoraho rikaga twirukana karande z'ubwoko bwose akarusho aho waba uri hose mu bice by'isi tugukoraho rikaka kandi tukakugezaho imiti yacu ku bindi bisobanuro ushaka kuvugana na muganga gakondo wamubariza kuri nimero ikurikira 078 3292